Reka dushimire rero abakunzi ba igihe by'umwihariko n'abakurikirana amakuru kuri igihe.com. Uyu munsi tugiye kuganira n'umuyobozi w'umuryango urwanya ruswa n'akarengane mu Rwanda cyangwa se Transparency International. Uretse kuba ari umuyobozi w'uyu muryango, afatwa nk'impirimbanye y'uburenganzira bwa muntu hano mu Rwanda cyangwa se uburenganzira bw'abaturage. Mu byo tugiye kuganiraho rero ni raporo uyu muryango uherutse gusohora mu minsi ishize, wagaragazaga ese ruswa mu Rwanda ihagaze gute, ikigero cya ruswa kiri ku kihe kigero hano mu Rwanda. Ariko hari n'izindi ngingo zitandukanye turagenda tuganiraho. Murabizi ko mu minsi ishize nanone aribwo umushoferi we yagize atya aricwa. Ibyo nabyo turabasha kumubazaho, ariko mu bindi turamubaza aho ni ubuzima rusange bw'igihugu, byabona ibitekerezo atanga n'ibintu bitandukanye tubagenda tuganira nawe. Reka rero tujye kumwakira tuganire nawe. Ntabwo ari byo, hari abantu bamwe babiketse ariko si byo. Nibyo kuko yaratashye avuye ku kazi, hanyuma ahura n'abantu nyine b'abanyarugomo bariho barwana, ajyamo kubakiza abari we bakubita, nakuvuga ntibakubise mu ngusho, ariko ntaho bihuriye n'akazi. Na raporo dusohora rwose ntiyatuma hari umuntu wamukubise, aranafunzwe. We yahise afungwa, iperereza rirakomeza, nawe tuzamushyingura ejo nk'uko bimeze. Ntabwo wavuga ngo aka kanya hari ikiperereza riratanga, ariko icyiza ni uko uwamukubise arahari, abatangabuhamya barahari, so turibwira ko iperereza rizagenda neza. Byatewe n'uko serivisi zitangwa ubundi ni nkeya, ariko nizo zihabwa abantu benshi. Tuvuge nka traffic police, ubu bafite intuza nini yaho barira ruswa, kuko noneho wongereho n'abarenga ku mabwiriza, abarenga curfew, ibintu nk'ibyo. Ahandi rero twayibonye cyane ni muri private sector, cyane cyane no mu nzego z'ibanze, cyane cyane muri ibi bintu byo kubaka. Okay, hari n'abavuga ko nabyo twarababonye, twanabashyizemo ko muri ibi bintu byo kurekura abantu kubera cyane cyane COVID-19, urabona ko ubu bafunga abantu bake bashoboka. Naho hazamo ruswa, icyo gihe uyisanga mu bugenzacyaha rero n'ubushinjacyaha. Guma mu rugo hari ukurenza amabwiriza, cyane cyane kugira gutwara nabi, gutwara imodoka nta ruhusa ufite, ibyo byose. Kuko kandi ruswa hari n'igihe warusabaga pe ukarubura. Hakaba rero n'abatarusaba kuko muri kamere yabo badakunda kubahiriza amabwiriza. Hari abantu baba bateye bakere. Mana we, iki cyorezo reka nizere ko tuzagitsinda kandi vuba. Ariko noneho nitumara kugitsinda, ni ukuri abantu bari bamenyereye gucunga nabi umutungo wa leta, bari bamenyereye kuwunyereza, bari bamenyereye ya myifatire idahwitse mibi cyane, bazikubita agashyi babireke, kuko turugarijwe tuzaba dufite ubukene bukomeye. Ariko noneho n'abagomba kubakurikirana mu mikorere bazabikurikiranire hafi, kuko rega buri igituma kenshi binakorwa bikaguma bikorwa ni uko baba bagomba kubikurikiranira hafi, batabikurikirana uko bikwiye. Ngira ngo imbaraga se zashyirwamo, amategeko arahari, politiki irahari, yewe n'ubushake bwa politiki burahari. Ariko Abanyarwanda ntabwo turagira ikintu cyo kugira ubunyangamugayo no kwanga guhemuka, ni nk'ibyo byose twavugaga, no kwanga guhemuka ntabwo mbizi, ukumva ko niba ufite n'ikintu serivisi ugomba gutanga urayitanga, ariko nawe urayihemberwa, urahembwa ko ukora ako kazi, kandi iyo serivisi utanga umuturage ayifiteho uburenganzira, uyimugurije. Niba ari amafaranga ya leta ufite gucunga, iryo soko rya leta ritange neza, uritange mu mucyo, uriho ubona ko abishoboye. Nawe munyarwanda usaba iyo serivisi, menya ibyo wemerewe ntubyishyure, ibyo utemerewe ubireke. Twe ni uko tuba dusaba Abanyarwanda, kuko nitutiminjiramo agafu twebwe
ngo tumenye ko ari twebwe turi kwisenyera igihugu bizatugora cyane iki gihugu kizapfa kidateye imbere kandi niturangiza bari twe tujye twongera tugende twicare hariya dutangire dusabe leta ibyo tutanayihaye icyabiteye sinamenye ukuntu jyewe nanakivuga kuko yatewe nyine nuko abantu atari inyangamugayo noneho bakabona ikintu kimeze nk'igicucu bihishamo muri iyi minsi ya covid twakunze kuba turi mu rugo rimwe na rimwe ubundi twaba tutari mu rugo tukagerageza kugabanya ingendo zitari ngombwa abasaba ruswa rero nabo basa n'ababonye rugari kuko ni nk'uko nta jisho noneho ubu ngubu riba hanzeho cyane ribareba kandi abantu nabo barashaka serivisi vuba vuba byihuse ngo bave nyine mu muhanda erega burya nubwo bwose baguha na pasi ukagenda ariko burya igihe cyose usohotse ujye umenya ko wishyize kuri risk ndumva ni ukugera rero ahantu hangombwa cyane hakenewe ngira ngo wenda nicyo cyabiteye ikindi nacyo nuko nk'abari bemerewe ibyo bagomba gukora ntabwo bari benshi uwagombaga nawe kubaha ubwo bubasha yarabavunaga ko yabaga azi ko barakeneye ngo babikore vuba bihute tuza abandi bazajye mu rugo bo bararangije kuvana amayabo ikibazo cya wasake na traffic police tubitandukanye traffic police mu rwego rwabo bafite ubushake bukomeye bwo guhashya ruswa niyo bayigufata cyangwa bayigukeketseho nubwo inkiko zakugira umwerebo barakwirukana bo rwose ikintu cyitwa zero tolerance kutihanganira icyo kintu muri polisi y'u Rwanda birahari ibyo mbifite ibyemezo byinshi muri wasake ntabihari muri wasake ni ikigo gishobora kuba cyaracunzwe nabi cyane igihe kinini ku buryo no kukizahura bitazoroha ndumva mbabariye cyane uriya muntu bagihaye ngo akiyobore cyajemo imico mibi imikorere mibi isa n'iyabaye karande ariko noneho na leta ubuyobozi reka mvuge government kuko niyibikora mu mikorere yayo nayo irabyica niba ikigo kigaragayemo imikorere mibi cyane ariko wowe uzagaruka muri ripoti za auditor general buri mwaka data wanjye ngo ni uko basanze ari amakosa okay niba baranasanze baparike yarabisuzumye ugasanga ari amakosa itegeko ubundi ribabwira ko bagomba gushyikiriza iyo lisiti imifotora na primature noneho bagahana uwo mukozi bakamuha ibihano biri administratifu bitari mpanabyaha hari abo umaze kumva waba umaze kumva bangahe bahano ariko nyine nikoza niba ari kosa naryo nirimuhanire erega n'amakosa arahanirwa ubundi se mu kigo twebwe n'abakozi bacu ntabwo tubahana ngo tubafunge ariko tuba dufite ibihano by'akazi tubaha ndetse birimo no kubirukana so rero cyangwa se bajya no guhindura bagafata umuyobozi wo hejuru kandi kenshi byicwa nabo hagati none se basake umuyobozi wo hejuru tuvuge niwe utanga konteri nyamara niho twabonyemo ruswa nyinshi kandi iyo bakuyeho bakuraho uwo hejuru babandi banabaye ibigugu babaye mu imyaka myinshi nk'iyo maze ndwanya ruswa ntihagire ubakoraho icya mbere ntibabanze bahindura amategeko agenga abakozi ba leta kuko itegeko ryaje rirengera umukozi bimwe biteye ubwoba baze bahindure ririya tegeko baryoroshye ku buryo umukozi wa leta atumva ko ari igihangange atumva ko najya mu rukiko agatsinda azahita agaruka mu kazi kuko ashobora gutsinda kandi atari n'umukuri bitumaze kubibona kenshi ese ubundi amafaranga yabuze yakuburiyeho ntuyagaruye ntabonetse ubaye umwerute twereka aho yagiye izo ngeso se yazacika ryari ngo urumva ngo ni ikibazo ngo cyo kubahiriza uburenganzira bwa muntu okay ariko nanjye nari mfite uburenganzira kuri ya mafaranga yabuze kuko yagombaga kumpa amashanyarazi yagombaga kumpa umuhanda none se ngiye ubwo uburenganzira bwanjye ubukandagiye ute natwereka kuko aya mafaranga yabuze yatwereka aho yagiye naho kutubwira gusa ngo babaye abere se kuko icyaha cyahamye nde wundi amafaranga yarabuze
Nta wundi batweretse yaburiyeho ariko abakekwaga bose babaye abere. Banitahiye rwose bibere. Niba amezi atandatu yari atarashira yisubiriye no mu kazi ke. Nta gihugu turabona cyabonye ijana ku ijana mu kurwanya ruswa. Ariko ndagira ngo mbibutse ko Afurika yamunzwe na ruswa cyane. Niyo washaka ukaba n'uwa mbere ntuburi igitangaza. None se wabonye uwa mbere wo muri Afurika yari yagira na 70. Nta n'umwe. Kuvuga ngo niba wenda tunagerageza dufite aho tugeze ariko nuko tugerageza ku mugabane wamunzwe na ruswa cyane rwose ni nko gufata umuntu ufite ijisho rimwe ukamugereranya n'impumyi ya burundu ufite ijisho rimwe nyine warahunyeza akareba so urumva nuko bimeze. Hari tonesha, hari kimenyane, hari cyene wabo, hari na ruswa yishimisha mubiri. Ishingiye ku gitsina. Irahari nayo cyane mu bintu byo mu kazi. Umwana w'umukobwa nk'uyu yajya gushaka akazi aho kureba diplome no kureba ubushobozi afite na experience yaba afite ugatangira kureba uko muzaryamana cyangwa ugatangira no kumubwira ko ikizami cyo yanagitsinda nta kibazo ariko condition niyo ngiye cyangwa no mu kazi kugira ngo ubone promotion kugira ngo subone amahugurwa hanze kugira ngo ibintu byinshi inama njya ndayigira abakobwa n'abagore cyane kurusha abo bagabo cyambere umuntu utinyitse kukubwira kuri aba yagusuzuguye ntabwo aba yagukunze niye wenda yanabubonye ariko yagusuzuguye uwagukunze aragushaka akagushyira mu rugo. Icyo ngicyo kibanza cyumvikana bamenye ko baba babasuzuguye noneho nibarangiza nabo bareke kugwa muri uwo mutego wihesha agaciro kuko buryana umuntu niwe wihesha agaciro bihesha agaciro bange agaragaza ubundi bushobozi bw'afite butari ubwo ngubwo hanyuma kandi anabivuge agerageze kwegeranya ibimenyetso kubona ibimenyetso biroroshye ubu ngubu n'itegeko ryarorohejwe ubu noneho ashobore no kukwandikira iyo message ube wayikoresha uyitangaho ikimenyetso ariko aba bantu bamenye ko mu by'ukuri kuko iyo bamaze kugera aho ngaho wa mugore cyangwa wa mukobwa niwe usigara mutegeka niyo yisha akazi ntabwo amukurikirana kubw'ibyo rero ndumva bisuzuguritse kuko bakwiye kubireka bakagaragaza ko bashoboye kuko barashoboye cyane. Ikibazo cya accountability n'abayobozi ntabwo bakurikirana abo bayoboye umuntu njya mbona ubaza atari ku bintu kuki bimeze gutya na gutya n'inyako ya president wa Repubulika wenyine abandi bose kugira ngo aza facing umuntu mu maso gutya amubwire ngo kubera iki bintu bikoze bitya ntibashaka kwiteranya abandi baba bumva ntacyo bitwaye abandi wenda nabo babikora cyangwa bafite uburyo babikora anyway simbizi ariko gikwiye guhinduka nuko buri muntu wese akwiye kumenya ko afite inshingano kandi akazibazwa kandi wazica bikakugiraho ingaruka ntabyo mbona ariko si ukutanyurwa nuko jyewe ntabyo mbona kuko n'abayobozi twebwe turi potinzi kuba bayobora bo hejuru tubona ntacyo bibatwara kandi noneho dufite facts reka nkubaze ujya wumva aya maradiyo mu gitondo wumva ibintu abaturage bazinduka batelefona bavuga ibibazo batewe cyane cyane n'inzego z'ibanze akarengane akariko kose bakorewe wari wabona hari umuntu batabara cyangwa wari wumva hari ikibazo bagize abo bose bagize njyewe ni nacyo nshaka wari wumva hari ingaruka byabagizeho reka nguhe urugero aha hakurya wambutse Nyabarongo karumuna hari uruganda rw'abashinwa rukora impu abaturage batuye hariyo umunuko warabamaze n'uyu munsi nta muyobozi n'umwe wari utakizi habuze iki koko tuvugishije ukuri habuze iki kugira ngo kiriya kibazo kibonerwe igisubizo none se bariya abaturage usibye no kumererwa nabi ntabwo wajya wirirwa mu munuko ngo uraremo bose abanyarwanda ntabwo bafite uburenganzira se bwo kubaho neza urwo n'urugero rumwe nguhaye uranyibwira uti natangiye kubyumva muri 2017 kugeza uyu munsi niko kikimeze ku buryo yewe tutarajya muri iguma mu rugo tuvuyemo ejo bundi
nagiye nimugoroba ndangije ndavuga nti nguki ubu muba muri uyu munuko bati ntutubamo ntabwira nti ubwo mwebwe leta yanyu yarabatanze nyine muzipfire kuko nta kundi nari kubibona abayobozi barabizi kuko ubaye utanabizi cyaba ari ikibazo kuko ubundi nibagiwe njya kubimenya mvuye I Kigali uyobora hariya uyobora umudugudu uyobora akagari uyobora umurenge baretse kubimenya bate nta kintu bakora ngo uriya munuko uhagarare niba ari ntacyo babonaga bashobora gukora kukira uriya ruganda rutagiye mu myanya y'inganda ahatarara abantu ahatari impinja ahatari ibintu byose ntabwo umwana yavukira hariya ngo hakurira mere neza ntibishoboka ubwo rero urwo n'urugero rumwe nari nguhaye ba executive bakavuga bati executive wanaka kubita abaturage kubita abaturage kugira ngo bahazagire n'ujya kumunyeganyeza ngira ngo bamaze gukubita nk'ijana ni ukuvuga rero ngo ntabwo bakurikirana imikorere y'abakozi babo bahaye akazi kandi nibo bumva kurushaho uzarebe na police dushima iyo traffic akurenganyije mu muhanda n'umuyobozi we ntacyo ahitajya ku ruhande rw'ahubwo ako kanya ntiyarahari ntazi n'uko byagenze ariko ako kanya ahita ajya ku ruhande rwe oh erega ntabwo ari urwego tuvuga ngo nta cyaha kizabamo ntibishoboka keretse ahataba abantu ariko nka polisi dukunda uburyo idiringana kiriya kibazo turabikunda cyane rwose kuko dusanga bibi sofa kugeza ubu ngubu urwego rw'umuvunyi rugerageza gufasha abantu rwose mu buryo bushoboka nibidashoboka barabandi rega nibura nabo baba abana basubije ese wari uzi yuko hari n'inzego wandikira ntizigusubize ukwibaza utariko natwe ubwacu hari abo twandikira ntibadusuzugura kuri uriya buriya niba ari na minisitiri runaka niba ari nande buriya yicaye hariya we nta sona afite yashubije akambwira ati byumva sa sijye bireba cyangwa ntibishoboka kubera impamvu runaka ariko nibura akagira uburere n'ikinyabupfura gusubiza umuntu wakwandikiye gusa ibyo nabyo bikakunanira kandi abo bose ma bafite n'abadraftingira amabaruka ariko ugasanga yananiwe kugusubiza ukabireba ukumva naho hari inzego nyinshi kamemu zirahari nibura ubona ko zikurikirana ibyo zishinzwe ntabwo zose nazirondora ngo nzimara ariko kenshi inzego birasetsa inzego zikora neza ntizifite abakozi bake uko baba benshi bikagenda bipfa biterwa nyine n'uko babaye benshi hazamo nabo ngo uko abanyarwanda bose ntabwo ari inkundamugayo uko bagenda baba benshi niko inkundamugayo nazo zigenda zigwira ariko noneho hari n'ikindi iyo muri bake kumenya ko ikosa ari wowe warikoze byakoroha ahubwo bajye bakangwa n'uko bafite abayobozi barya ruswa naho kuba basareke kwirya bumve ko mbavuga hari icyo mvuga se kitabaye nuko rero rwose naba mfite ubwoba bw'iki kintu ntazakora sinzabeshya ntawe nzibasira ntawe nzasebya urumva nta n'ubwo nzajya mu bintu bishobora kuba byica amategeko y'iki gihugu sibyo ariko ibindi byose uko mbibona niko nzabivuga uwo nzabeshyira akabinyereka ko namubeshye nzamusaba imbabazi mfukame uwo nzibasira bikagaragara ko mfite izindi agenda inyuma nawe azankurikirane kuko nzaba narengereye ariko nzaba nishe n'akazi kanjye reka nkubwire nta muntu n'umwe wishimira guma mu rugo n'abariya bayobozi ubwabo ntibayishimira burya hari byinshi cyane iriho ihombya n'iki gihugu ubwacyo hari abanyarwanda ivuna cyane hari aba baga batunzwe no gukora uwo munsi ntibakore hari aba kuguma mu rugo iratuvunnye twese ariko se noneho ngira ngo abantu bareba amahitamo yacu aba yuko ibyorezo biturimbura turware turi benshi n'ubundi nitumara kurwara nitutanaguma mu rugo ahubwo tuzaguma no mu bitaro cyangwa birangire twisanze n'iwabo wa twese biravunanye rero ariko tugomba kubyihanganira yewe ku kintu kijyanye no kwirinda covid-19 rwose ndashishikariza abantu kwihangana nitwihangana tukirinda tuzayitsinda vuba nidukomeza kuregeza
tuzayimarana igihe kinini kandi dutware n'abantu benshi. Ariko se uriye icyo wabonye ataninga ni iki? Umuntu witwa ngo ni umugore ni umubyeyi akananirwa no gucunga urubyaro bwe n'urubyaro rwe akaba atazi iyo ruri yicaye ku ma YouTube. Umwana uri munsi y'imyaka 18 akagomba kurara muri stade kubera ko yarengeje amasaha. Kuko uwo muntu ikindi wamuvugaho ni iki? Aranenga n'ibitanengeka, aranenga umuntu unenga akanenga n'abamwishyuriye ishuri. Cyakora abo nanjye simba nenga ndabababari ko amafaranga yabo yapfuye ubusa. Aravangavanga ibintu byinshi ku buryo umurebe ugasanga nawe mashuri avuga ko yizumenya ari ntayo. Ntabwo azi kugira focus ngo agire topic, ariko noneho yarangiza akanahangara cyane akajya no gufobya jenoside. Ibyo byo ngira ngo utarayikoze cyangwa utayemera ntabwo wakoresha imvugo nk'iyi. Niba rero ataranayikoze ariko arayemera wenda wabona yarayigizemo n'amahirwe nawe mashuri akayishyurirwa. Wenda iyo itaba ntabwo yari kwishyurwa kuko abatize kaminuza bose si uko bari abaswa. Usibye ko mbona ari n'umuswa by the way. Nibavugirije ikije cyose aravuga atitaye. Mbese ni nka wa muntu sinzi ukuntu nabivuga. Uriya mugore njyewe singishaka no kumutindaho cyane kuko maze kubona ko afite ikibazo kandi gikomeye. Niba numva ngo afite aho bava indi imwe bakwiye kumuba hafi pe. Naho ubundi arabacika bamurebe. Ejo aba yambuye imyenda yirutse hariya kuri stade. Dore aho nibereye. Ahambere na mbere nibo bibeshya kurenza kubeshya leta. Leta regasirega nanjye nawe natwe twese ubu turi muri leta. Icya mbere na mbere nibo bibeshya. Reka nkubwire impamvu aribo bibeshya. Mu buzima ubwo duhura nabwo buri munsi hari ibitunogera n'ibitatunogera, hari ibidushimisha n'ibitadushimisha. Amategeko tugenderaho hari adushimisha n'atadushimisha. Ariko niba ubona hari kibangamiye umunyarwanda, kibangamiye umuturage, kigaragaza uburyo kibangamye n'uburyo cyakosoka. Naho kujya hariya si ukabeshya ugakoma amashyi hanyuma waza kugera inyuma ku ishyiga wa mugani cyangwa kuri izi YouTube ukavuga ibindi. Uriya mugore wamubaza ngo ikibazo na kimwe muri biriya avuga yigeze aresinga nibura no mu nteko y'abaturage cyangwa mu nama zimwe twakoraga nyuma y'umuganda ntacyo wabona. Ni ukuvuga rero ko ataragifite. Ni iby'ahimbye ubu ubwo impamvu itumye bihimbye irahari, ariko n'ingaruka z'uko guhimba nazo zirahari zitegereza. Erega igihe cyose usubiza amaso inyuma ubirebe. Iyo tugiye kwinjira muri periode y'icyunamo bene bariya baravumbuka nk'amadayimoni cyangwa amashitani utazi yavuye. Bakavuga niba baba bagira ngo abantu ntibababaye cyane, niba baba bumva abantu badatonekara cyane ibikomere byarakize. Noneho rero icyunamo kikaba cyarangiza bagatuza bakajya mu bindi. Ariko mbere y'icyunamo igihe cyose muzabirebe iriya muvumiraba. Kubafunga nta n'icyo byamara, ntacyo bimaze. Usibye wenda ko bajya kwangiza n'abari muri gereza. Ahubwo nibaguma aha kandi bakomeze bavuge noneho bagaragare bose ko bakaba. Uzi kwiyambura imyenda ukiyambika ubusa ukishyira hariya, nibyo bari kwikorera. Yewe bariya kugenda ukabafunga bagatungwa na leta bakagira gute, kandi leta irabatungisha n'imisoro yanjye. Ntacyo mbona bimaze. Ahubwo ndagira inama abandi bantu b'imiryango yabo cyangwa b'inshuti zabo, nibabagira inama bareke gukomeza batoneka Abanyarwanda. Ubugome bungana kuriya ariko nibabureke. Harya bo bazi ko batazapfa, buriya bazumira ku isi. Barafata ibintu by'ubugome, ibintu by'ibiki, bakabyita ngo ni ukuri, ngo ni ubuvugizi. Ariko di kuki bihaye? Mbese ubundi kumenya ko bazi ubwenge kuturusha twese? Oya, nibacishe make rwose, natwe turi bakuru. Ariko rwose nibubaha abantu, bivugira ibyo bashaka byose, bakritika imihanda, bakritika ibintu byose bashaka. Ariko nibagera ku kintu gishobora gukomeretsa abandi, bitonde. Ibyaha byo nibashaka bazakora ibyo bashaka byose, ni akazi kabo. Nabo ni bakuru kandi bazi ko ari ibyaha, cyane cyane baranabikora babizi. Kandi icyaha ni icyo ukora ubizi wabigendereye. B'ibyaha byabo baranabipanga. Ibyo ni akazi kabo, bazagira igihe cyabo.
ibyo gihe ntibindebe ariko rwose nibareke gutoneka abantu nibareke no no nibareke ubugome nibareke ariko ubundi bagiye bareke indanini ndanini nyine nasoramona babiterwa n'icyako ntukansetse uburetse ejo bundi uriye umugore nawe uzabubona za gofundimi zatangiye zande turabayobe bose kandi nyamara kera abakurambere baravugaga ngo umuntu urya nk'inka apfa nk'imbwa kuko uraza inka ntituza yirirwa irya ikarara yuza imbwa nayo kwipfura kuza rero umuntu rero akwiye kwirinda kubanza gushyira inda imbere ntabwo aricyo cyangombwa warya duke ukaryama kare urubyiruko ni nabo twizeye cyane igihe nkunda urubyiruko cyane kuko mwabana mu cyo mutazi nimwe muzasigarana uru Rwanda rero niba uvuga ngo uzaragwa igihugu n'ubuzima bw'abagituye ubukwiye kugira uko byitegura reka nkubwire bazagende n'i Burayi cyangwa no muri Amerika n'abari ababayo baba babashuka b'abanyarwanda kandi jyewe nkumva biranambabaje kuko batareba ibyo bihugu barimo aho bigeze naho u Rwanda rugeze ariko buriya umuntu witegurira umwana bategurira kuzaba umuyobozi ku rwego urwo ari rwo rwose rw'igihugu uwo bategurira kuzaba umucamanza uwo bategurira kuzaba umuganga ntuzamubona muri benari ya mafuti ntabwo uzamubona mu biyambiko ubusango bishyire kuri social media oya ntuzamubona mu banyurumugi ntuzamubona mu batoya ntuzamubona mu bintu byose ntabwo azigera nk'ibiyobyabwenge bamurera kare bamutoza inzira bamujyanamo ni ukuvuga ngo rero bariya bitiranya ngo ubusirimu no kuba umuntu wo mu muhanda kuri yerega batangiye niko bazarangiza njye ndagira ngo nsabe urubyiruko batekereze ku ejo habo hazaza biyubahe birinde bitegurire ejo hazaza njya ndeba nk'aba bana b'abangavu yego turavuga ngo babashutse ariko nuko tugendera ku mategeko ubundi jyewe ntabwo umuntu ufite imyaka cumi hejuru y'imyaka cumi n'itatu ntabwo wamushuka ntacyakora atakize none se kuki amenya ko atari bukore muri prize kuko nayikora amashyi kuki aza yagera ahantu hari ibiziba ntabikandagiremo kwa siko yanyerera akagwa kuki ananirwa kumenya ko gukora imibonano mpuzabitsina bishobora kumukururira ingaruka nyinshi ndetse no kumwangiza mu mutwe noneho dore barabatera inda imburagihe arirukanswa n'icyo ajya kubyara uwo atazashobora kurera kuko nawe yari akirerwa ko amaherezo azabyara rero ndashaka ko urubyiruko guhera ku bangavu n'ingimbi kuzamuka kugeza ku myaka mirongo itatu nk'iyo amategeko y'u Rwanda avuga ni ukuri bamenye ko n'abantu bagomba kuba baharanira kubaka igihugu ukuntu kizatera imbere bitegura uko bazabigiramo uruhare nutiga nibura ngo ugire n'umwuga umenye uzateza igihugu imbere utabwo kuzakibera umutwaro kandi ko utazafatanya kwigana biriya byose niwumva ngo ntacyo ngo uzajya wicuruza niba ari ukwifotora ukacuruza ubusa bwawe ku mavidewo niba ari ukujya kuryamana n'abagabo kubonye bizagira igihe birangire ntabwo biriya bizahoraho bigira imyaka bikarangira please nibirangira haryo uzamera ute nibahe priorite ibintu bituma bubaka imbere habo heza ibindi byose ashaka azabikora ariko nibura abikore afite ahantu nawe yigejeje ho kubaka aveniriye future ye njyewe bintera impungenge rwose mbona urubyiruko rutabyitaho nkibaza ariko bariya abana baratekereza ko hari imyaka izagera biriya byose akora ntaba akibikora kandi iriya mirimo akora ntitanga pansi nta pansi itanga rwose nibura ngo avuge ngo bariho baramuzigamira bazamusindagiza mu zabukuru wapana ariko di reka munyemerere nshimire cyane amagi de black byarantunguye cyane ariko ndamushimiye mbikuye ku mutima yarabinenze pe buriya rero yabinenze ari umuhanzi mugenzi wabo ngira ngo wenda niho babyumva kurusha kuko twebwe iyo tubivuze bavuga ko tutazi no guhanga abandi ko tutanagezweho tutazi iby'ubu bigezweho nyamara nshobora kuba mbizi ku muntu ushobora ko agiye mfite ikindi mbigereranya hari ibindi nabonye we rero ntacyo abigereranya n'ibyo abonye
So yivuga rero kwa bizi kurusha abandi. Ariko wa Magi de Black naramushimye. Rwose ndetse nzajya no kumugurira frigo ye. Mu rwego rwo kumushimira gusa nta kindi. Kuko n'umuhanzi nkabo aracyari muto ariko yaraberetse ati byo muriho murubaka iki. Umwana wanjye wumva iyo ndirimbo, kewe ndumva muriho muramufata ku ngufu, muriho muramuhohotera. Andi ndi nibyo. Niko bimeze. Bariho baramuhohotera kuko baramutoza imico itagira uburere bw'indangagaciro n'ikinyabupfura. Baramutoza imico itari iwabo mu Rwanda. None se ubwo bariho baramufasha iki? So naramushimye cyane n'ukuri. Erega na ziriya ndirimbo zabo wenda abameze nkabo baraziharara. Ariko ni ukuziharara ziriya asubira ngo mu myaka itanu hari uzaba akiyumva ntawe kuvuga rero ngo usikazima yanyinjirije nkabona views nyinshi amafaranga akaza icyo ngibyo ngabyaba indi umuntu avuga ngo ukagenda ukajya kwiba nta shema ririmo nta kintu kizima kirimo ngo usikazima ntafashwe ngo none nabigurishije bivuze urumva byakubujije kuba umujura umva hari ibintu byinshi bari bakosoye n'ubu barabikosoye ndanabiza ariko ntabwo nemerewe kubivuga ntabwo ndi umuvugizi wa Miss Rwanda nta nubwo nemerewe gusohora hanze ibintu ba nyirabyo batarivugira ariko namwe niri bamuzareba muzabishima nkanjye hazaba habayemo improvement urumva ibyo umwaka ushize bwa mbere sinajyaga mbyitaho mvugisha ukuri Miss Rwanda sinabyitagaho pe ntabwo nabyitagaho abana bajyagamo nkabona nyine ko ari ibintu bibashimishije bikorera ariko simbikurikire burya gihewe n'ubwiza simbuzi kuko ubwiza buterwa n'ukureba ubwiza bw'umuntu buterwa n'umureba ntabwo nta bwiza universe bubaho ushobora kukureba nkabona urihogoza uri gitangaza undi muntu yanakureba akaba yavuga ati ariko nk'uriya mugore we yamwemeye ati kiko nta kwemera umugabo usakuriye kandi nawe uzabireba niko bimeze now kujya kuvuga ngo uburebure se ni wowe wiremye urampora uko naremwe jyewe biriya byarimo n'ivangure rega rikomeye ngo aravuga ndeza ndimi z'amahanga kandi ku rundi ruhande ega harimo contradictions nyinshi ku rundi rurimi rw'amahanga ku rundi ruhande wavuze ngo icyo ureba ni umuco ntuziko n'umuco bawushyiramo none ngo breni beauty ikarica none uriho urareba indimi z'amahanga se zurasireba muwuhe muco zitari mu muco nyarwanda byari ibintu ubona abantu basa barateguye nabo batabikurikiye ni rya kopera baragiye bakora copy paste y'ibibera i Burayi barabizana babikubita hano sibyo biratangira noneho bigatera abana frustration warabyumvaga naho havugwaga mu ruswa cyane wenda n'uwo batayatse ariko kuko yatsinzwe akagira iryo pfunwa akavuga ngo nuko atatanze ruswa cyangwa se ngo watsinze nuko yayitanze ibintu nyibyo iyo rero ubonye ikintu gitangiye kuzamo gitera abantu kunungunika uhindura imikorere cyangwa ukagistoping ntacyo icyo wari ugendereye ko kigeraho ntabwo ari cyo wageze njyewe icyo nashakaga n'ubu ngishaka ni uguteza umwana w'umukobwa imbere uwariwe wese ahaturuka hose ugasanga ngo abo babwiwe ko ari beza kurusha abandi aratsindwa i Kigali bugacya akajya mu majyaruguru agatsindwa akajya mu majyepfo agakinga akajya iburasirazuba abana baho bo baziyamamaza rya kuri huba n'abacura umwuka kuwatsindiwe kuwiyamamaje wanyu ugatsindwa reka n'abahandi bigeragereze ibyo byose rero niyo makosa nashakaga ko Miss Rwanda bagenda bakosora kugira ngo nibura nuzavamo wese azavuga ati nibura nanjye hari ikintu nkuyemo nkesha kuba naragiye muri ariya marushanwa biri iki kuba ibintu ariko urabona abana 20 baragiye babaye hariya muri hoteli barajya kubigisha baragira abatego ni byiza barabakoresha siporo baranabatembereza hanyuma hakazavamo umwe gusa ngo niwe gihangange atese ntabwo bikunda n'undi wese wagiye agomba kugira icyaha kuba ubutumwa twatanga ni ukuvuga ngo nidukomeze twiminjiremo agafu buriya igiti ntigikwiye gukora umuntu mu jisho kabiri buri muntu wese ahaherereye akora inshingano z'uko bikwiye abantu bashinzwe gutanga serivisi nibayitange neza kuko niko kazi basabye
abantu bashinzwe gutanga amasoko ya leta niba yatange neza kuko nabo barimo barabihemberwa kuko ejo bundi niba ari inzu bubatse nabi itaranamara umwaka igatangira gusaduka niba ari uyu muhanda bakoze nabi utaranamara umwaka ugatangira gusaduka ugatangira kujyamo ibinogo nawe uriho urihemukira kuko nuwari gutekereza kuzakongera umushahara cyangwa izindi incentives nta byazaguha zabijyana gusa na bya bindi urahiburahemukira n'abanyarwanda bose so ibyo bintu rwose tubihindure duhindure imyumvire duhindure mindset na behavior tumenye ko umutungo wa leta ari uwacu tuve muri ya mvugo yo kuvuga ngo leta ni bombo hanyuma indi nama ngira abanyarwanda ni ukuri nibareke twirinde covid twubahiriza ingamba n'amabwiriza turengera ubuzima bwacu ariko turengere n'ubw'abandi usanga hari abantu bashaka kubyoroshya bayigize ngo njye nta n'umuntu ndabona wapfuye njyewe narababonye ariko niba utaranababona itonde kuko ushobora kutarababona kuko ukurikiraho uzapfa ashobora kuba wowe niba ukomeje kwivugisha gutyo wigira gutyo ushobora kuzarinda kwica ntawe ubonye yishe usibye ko n'utaranamubonye yaramwumvise ubu mu Rwanda hari umuntu n'umutarumva umuntu wishwe na covid tawuriwe ariko ukarengaho ngo barazana ingamba zitari zo ngo i Burundi ngo Tanzania babonye ko muri Tanzania yishe abajenero barindwi none baragira ngo natwe zabanze twicira abasirikare barindwi bo ku rwego rwo hejuru iriga n'abandi barapfa buri munsi niko tutabamenye aho hose se ni dutanu tuziranye ntabwo dufite abantu tuziranye bariyo tunari in touch barabikubwira hari n'abo bakubwira ukumvura bazi nk'abi Burundi hari abantu bageze kuri bane nzi neza nzi n'amazina yabo n'amasura yabo yishe rero kujya kumbwira ngo handi babigira cyangwa kugira ngo nababwira nibimuke bagiye korona nishira bazagaruka ariko twebwe batureke kudushyira kuri risk kuko atari kure ibajyeyo babe bacumbitseyo korona nirangira nta ngamba zigihari bazagaruka igihe ndi bugiye niyo nama nabagira iyo uri ahantu ubona ufite menace urahahunga kuko aribo bake rero kuri benshi twiyemeje kuyirinda nibo bakwiye kugenda.